ndyarya kiza kinezeza gikomeye nuko mwijuri ndyarya zose zizosigara ino kiza kinezeza ngashaka guhwera indyarya zose nta ndyarya izogera naha zizama zisigara indyarya z'abagabo indyarya z'abagore indyarya z'abakobwa nta ndyarya nimwe izogera naha kuri porto bazosigara ino indyarya mwijuri tuzotarama igitaramo kitarimo indyarya igitaramo kitarimo indyarya ni umuntu uzivuga ngo ko turi kumwe tutari kumwe ko turaja mu ijuru n'ubu nyine ikibazo amatorero afite ni abantu guhagurukana ngo ko turaja mu ijuru tudahe tujaye usiwe usiwe mana mama ala na kwende kisha na baki nyuma usiwe usiwe mana mama anayesema twende kisha na baki nyuma usiwe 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 banamba wa matatu anayesema twende kisha na baki nyuma usiwe usiwe banamba wa matatu anayesema twende kisha na baki nyuma kaza mwendo kaza mwendo twende kaza mwendo twende Ibuzima Fisama Aradashira Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa Duhe imbaraga dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire Zakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa munani Haravuga ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu Yudeya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi amen turarangiriza hano igitabo cya Zaburi 84 Zaburi Zaburi 84 murongo wa gatandatu kuri A gusa 84 kuri verse ya gatandatu kuri A haravuga ngo hahirwa umuntu ugufiteho imbaraga amen turashima data uduhaye umwanya wo kuba imbere yayo imana ya Isiraheli ihabwa icubahiro turashima imana itwongerereye iminsi yo kubaho abantu benshi bari bifuza kuzuka batabihawe uyu munsi bakomeye kuturusha bari bafite ubushobozi kuruta ubwacu ariko uyu munsi barahacekerwa turashima Imana iduhaye kubaho kuko kuryama ukazuka ntabwo ari bisanzwe Imana ya Isiraheli ihabwa icubahiro turashima Imana kubwo ijambo ryayo Imana iduhaye muri aka kanya Je uyu munsi amateraniro yangizeho imbaraga nyinshi ko numva byanteye ubwitonzi budasanzwe kubera ukuntu amateraniro yangizeho ububasha muri uyu mugoroba ndashima Imana iduhaye ibihe byiza byo kuba imbere yayo Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro turashimira ubuyobozi bw'itorero ntabwo tuzacogora kongera kuduha umwanya wo kuba imbere y'iteraniro ringana gutya kugira ngo tugire cyo tuvuga Imana dushyize ku mutima Imana ibaheze umugisha mwinshi naje ndabararika kugira ngo tubane ndavuga umwanya muto ushoboka kubera ukuntu imbaraga z'Imana zangizeho ububasha kubwo ijambo twumvishije Imana ya Isiraheli ihabwa icubahiro asifiwe Bwana wa majeshi tupepele baba yetu aliye mbinguni haleluya muzamure Imana amaboko yo asifiwe baba Hallelujah! Nyanezerewe cyane.
hari umunezero uzingiraho ububasha ku ijambo ry'Imana bigatwara imyaka ko numva ari cyo kintu cyambayeho uyu munsi nyanezerewe cyane Imana yamwishyura ihabwa icyubahiro ijambo ry'Imana rirakomeye cyane Bibiliya zivuga ni Yakobo wanditse aravuga ngo ntabwo ari gupfa kuryumva ahubwo ngo umuntu wese azaryipimaho haleluya tuheze Imana cyane Murambura we nihangana musambura Yana data mwe Imana ni nziza Imana ni nziza tutwo bihabwa ubunyine ariko Imana yaduhaye ijambo ryayo ni nziza Eliya yakoze mu gihe gikomeye agera hatekereza kwiyahura kubera ubushobozi bw'isi n'iterabwoba ry'abadayimoni ngo agenda kwisabira gupfa ariko ngo Imana aramubwira kubera akazi wakoze kongereye iminsi yo kubaho bibiliya ivuga ngo imuheza marayika ngo amuha resitora nziza ngo marayika azana umutsima utase hamwe n'inyama ngo ararya aramubwira ngo Eliya we wikwisabira gupfa harasariwe akazi inyuma harasariwe akazi harasariwe akazi Imana aramubwira ngo washoje ariko ngiye kuguha resitora namubwira ngo nzukurye ngo Imana ituma marayika ngo azane ubusima ararya ngo arongera aranywa aramubwira ngo ngahe amaso ngerunywe ngo asubize ngo imbaraga bivuga ngo iyo mpishi ngo ayigendere iminsi 40 n'amajoro 40 Imana aramubwira ngo ugere ufate uracyafite akazi igituma akivuga ijambo ry'Imana ry'ukuri ni uko inyuma yacu hari akazi mbere yacu hari akazi imbere harakasi aho basamweli batakiri hariwo basamweli imbere harakasi mana mubira gufata amavuta ngo wimikishe yero ngo azabe umwami wa Israeli harakasi ba mama bwira mwera mwene so ngo harashari wakasi hariyo nubwo ducitse intege kubera imbaraga z'isi ariko hariho akazi haleluya ndabwiriza umwanya muto cyane kuko ibyishimo ngize n'imbaraga urumva ndashobora kuvuga cyane ariko ndabararitse kugira ngo tujane ntituzatugira amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana tuzaturyigeraho Imana ntiyotanga ijambo idafite impamvu yaryo Bibiliya ivuga ngo kwimvura na sherege bitaza bipfa kumanukira ubusa ngo niko n'ijambo ryahita zipfa kuri tuma gusa uko sherege n'imvura bitaza bipfa kuba busa ahubwo bishobora kuba itego ngo niko Imana itatuma abagaragu bayo kuba ijambo Imana wikeneye muryipimeho hariho ibiyo bimwe binini n'ibindi bito za miruwari zo kwireberamo ijambo ry'Imana niyo miruwari izireba umuntu wese akireba neza uko ameze turi setinge ngo urishyire ku wanyu wipime wowe wenyine turavuga ijambo ry'Imana hejuru yo kuba mu mbaraga mu gihe cyawe gihe Imana yakugeneye utazi nanje ntazi ariko kwishyiramo kuba umunyembaraga abatunzi barabishakisha kugira ngo batunge bagakorera amafaranga bakagenda ijoro bakagenda amanywa abandi bakarara bicaye kugira ngo utunge ntibiza byizana haba igitambo utanga ugatanga umwanya wawe ugatanga imbaraga zawe ukareka ibitotsi kuryamira ugahaguruka ugashakisha ubutunzi burashakishwa kandi bukaboneka haleluya ubwenge burashakishwa umwana muri mukubona ukuntu abana tubakubita umwana agakanguka mu bitotsi akana gatoya akaguteye imbabazi ukakuhagira mu maso ukakohereza mu mbeho ukakagenda katabishaka nawe ubwawe utabishaka hakiri kare kugira ngo ashake ubwenge buzamutunga hano mu isi ubwenge burashakishwa umwana akabuhiga akiri umwana muto
kugeza abaye umuntu mukuru ubwenge ntibuza bwizana burashakishwa imbaraga z'umukristo nazo zirashakishwa imbaraga z'umukristo zisaba igitambo gitambo kira kitu kinagarama igitambo nta kintu kizacizana ikizacizana ni ishano ariko ikintu cyiza cyose kigira igitambo tiwe mu munyembaraga mu buryo bw'ubuzima bwa kiroho uzi uryama mu gitondo ukaryama nimugoroba ukaryama ijoro ryose ukaryama ku manywa ubaho mu buzima bwawe uzi urya iminsi yose yaravuze umukozi w'imana ngo kurya iminsi yose si icyaha ariko si byiza ku mukristo abantu bamwe ntibazabona babyumva kurya iminsi yose si bibi si icyaha ariko si byiza cyane si umuco w'abakristo ku wa mbere wariye ku wa kabiri wariye kandi iyo umuntu yariye azarya nyine nka gatatu ku munsi niko kurya neza bazi kurya neza baza barya gatatu breakfast lunch na supper umuntu utarwaye ufite ubuzima ufite n'umwanya kurya ni gatatu tekereza kurya kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa cumi na kabiri gatatu gatatu kuva ku munsi ukarya wose umuco w'abakristo biduha imbaraga zino ariko bikadufasha no kugira ubuzima bwiza ariko imbaraga za gikristo hariho bimwe biburaho tuzamurire data icyubahiro nimba turi kumwe ngejeje hagati ngiye kurangiza muzamure namwe ba mama ko namwe abaririmbyi mwaririmbye neza imana ibaheze umugisha ndatangaza hari wa zitatu nimara mvuga umwanya muto kandi ndavuga muto kubera ko numva ko ariko nyahawe tuzamurire data haleluya kuba umunyembaraga mu gihe cyawe birashoboka ko gukora imirimo myinshi idafite imbaraga ishobora kuba irangiye dufashe ubusa birashoboka ko tugumye kuba mu buzima bwo gukora ibintu bisanzwe by'idini izo muvugabutumwa wa mbere wa kabiri avuye kutubwira by'ubuzima busa nk'ubw'indyarya ndyarya kiza kinezeza gikomeye nuko mu ijuru indyarya zose zizosigara ino kiza kinezeza ngashaka guhwera indyarya zose nta ndyarya izogera naha zizama zisigara indyarya z'abagabo indyarya z'abagore indyarya z'abakobwa nta ndyarya n'imwe izogera naha kuri porufe bazosigara ino indyarya mu ijuru tuzotarama igitaramo kitarimo indyarya igitaramo kitarimo indyarya ni umuntu uzivuga ngo ko turi kumwe tutari kumwe ko turaja mu ijuru n'ubu nyine ikibazo amatorero afite ni abantu guhagurukana ngo ko turaja mu ijuru tudahe tujaye usiwe usiwe mana mama hala kwende kishana bake nyuma usiwe usiwe mana mama anayesema twende kishana bake nyuma usiwe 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 mana mama matatu anayesema twende Casa Muendo, Quende. Casa Muendo, Quende. Aha! Quindi tu mi chiami con me. Buona Sofia! Casa Muendo! Ibyarya, nibaryo uzabaho ko turaja mu ijuru imirimo yabihakana kushayo. Imirimo ni isivuga kuruta amagambo. Imirimo ni imbuto twera bisa bivuga bikaruta amagambo. Iyo umuntu avuga ngo ko ndaja mu ijuru ndaharanira kujayo ariko imirimo ibihakana ubaye ubwira abantu ngo ko ndagenda ariko ugasubira inyuma manamba wa matatu abantu batazi manamba wa matatu urimo wowe mwishura ukagira ngo muri kumwe baza basigara kuri stage kuba mu mbaraga z'imana mu gihe cyawe uzi cyangwa utazi ukaba umunyembaraga ukaba umuririmbyi mu gihe utazi imana itoranyije mu gihe cyawe ukumva ko ugomba gushakisha imbaraga ko mutangiye kureba hirya ni mundebe hano abaririmbyi mundebe hano indirimbo z'abanyembaraga zazikiza abarwayi indirimbo z'abanyembaraga zazifasha imitima yashicitse intege ibabaye igataha ikomeye mutihanyaguye cyane aba
ndavuga butumwa abanyembaraga ntibisaba kuvuga umwanya munini kuba umunyembaraga mu gihe cyawe Bibiliya yavuze ngo hahirwa abagufiteho imbaraga ubu nyine dufite kubera isi ihayigera ku musozo wayo yo kurangira hari abantu bafite imbaraga ziva ikuzimu imbaraga ziva ikuzimu zikamugaburira zikamwubakira inzu zikamuha amafaranga izo mbaraga zikabaho kandi nazo ni imbaraga ko murumva ko zoroshe ziva ikuzimu abandi bafite izindi mbaraga biringiye zabo ariko Bibiliya yavuze iyi ni Zaburi ya bene Kora aravuga ngo hahirwa abagufiteho imbaraga wowe Mana tuzamurire data icyubahiro haleluya hahirwa abakristo hahirwa amatorero hahirwa abaririzi hahirwa abavugabutumwa bafite imbaraga bizeye biringiye zikomoka ku Uwiteka Imana hahirwa abantu bagufiteho imbaraga Mana kuko imbaraga ziri hano hasi zirahari kandi nazo ni imbaraga ariko hahirwa abafite Uwiteka kuba imbaraga zabo Yesu amaze gukora imirimo yatumwe hano ku isi arangije imirimo yiwe yose muri iki gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa Injili zine Matayo Mariko na Luka na Yohana bivuga imirimo Yesu yakoze n'ibitangaza yagiye akora kandi injili zitatu zine zose zirasa usibye Yohana niwe ugira ibintu munani bitaba muri Mariko na Luka na Matayo ibintu munani gusa ariko ibindi byose bigenda bisa ninjiri zagiye zivuga imirimo Yesu yakoze ariko kubaho kwitorero Bibiliya izibivuga igitabo cya historia igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa nico kiza kivuga kubaho kwitorero Yesu amaze kurangiza imirimo ye agiye mu ijuru asezera abigishwa be ndababwira ngo mugende buje I Galilaya ngo abariho murindira mwijire mwicare mutuze mutegereze Bibiliya ivuga ngo bategereze ngo iminsi 120 bategereje isezerano ry'Imana kugira ngo umukaze abahe imbaraga iminsi 120 bicara mu nzu baratuza barategereza Bibiliya ivuga ngo umunsi wa Pentecost tugeze ngo bose bavuga ku ndimi bose ngo wahabwa imbaraga zo kuvuga ku ndimi niwe munsi ngo Petero wari wabonye ngo umunsi bafata Yesu ngo yihakana Yesu kumugaragaro kandi Yesu yari yamubwiye ngo isaka itarari uranyihakana ngo kuko yaratarambara imbaraga aramwihakana ariko Pentekoste amaze kwambara imbaraga Bibiliya zivuga ngo avuga disikuru yiwe aravuga ngo uyu mugabo izi ngibi zatewe ngo na wa mugabo mwaraye mwishe Bibiliya zivuga ngo kubera imbaraga yabivuganye amaze kwambara imbaraga ngo hakira abantu 300 barakira barakizwa kandi muzahabwa imbaraga mwuka w'Imana nabamanukira nibwo muzaba abagabo bakompanya Yudaya I Samariya I Yerusalemu kugeza ku mpera y'isi kandi muzaba abagabo bo kumpanga igihe muzamara kuba mufite imbaraga dushakishe gukora mu gihe tutazi ko dukorana imbaraga kuko Imana ije gukoresha abantu ibikomeye izireba abanyembaraga kabisa itorero ryo kwizera rikakubonaho icyizere rikaguha inshingano ariko utari umunyembaraga Imana tuzo gukoresha ibikomeye uzoga umukore mu itorero ariko tuzambara imbaraga zo gukora ibitangaza ngo ugere ku bikomeye Yesu yabwiye abigishwa baravuga ngo nje koza igihe gito kuko Yesu yakoze imyaka 3 gusa aravuga ngo abasanyizera ngo nzoba imbaraga zo gukora ibirutu byo nje nakoze ibyo Yesu yakoze ni ibintu bitokwandika ariko aravuga ngo kubera ko bikoze mu gihe gito mwebwe abasanyizera nyuma ngo nzaba imbaraga zo gukora ibirutu byo Yesu yakoze Nico gituma igicucu cy'abakozi b'Imana cyari kiza gikiza abarwayi. Haleluya. Imana itoranya Mose ngo kubera imbaraga yari imubonyemo n'ubushobozi. Imutoranya mu gihe gikomeye igihe abaheburayo bari mu buretwa bw'abanyegiputa habaho itegeko rikomeye rivuga ngo umwana wese w'umuhungu w'umunyama w'umuheburayo nazo zavuka zapfa Mose
bavuka muri icyo gihe gikomeye ariko ngo Imana ihanyina ubwenge kubera iyo Imana igufiteho umuganda izi gucica mu bihe biri hejuru ariko ikakurinda ngo imuhe ubwenge ngo yitegereze ubwiza bwa Mose n'igihe avutse ngo amonse amezi atatu gusa amezi atatu ngo ashire ngo amwubakire agaseke aragatengeneza ngo arakubaka ngo amara agasasamo ibintu byiza bishushe ngo agahomesha ubushishi budatuma amazi yinjira ngo agaha umwana ngo arakajana agashira ahantu ku mazi aho watoshakira ariko ngo kubera umutegura w'Imana haleluya ukubera umutegura w'Imana ngo umukobwa wa Farawo aza yihagirira ngo arakabona ngo akabonye ngo yihutira kurebamo ngo ashike ngo abona harimo akana kagahungu kamutera imbabazi kubera umugambi w'Imana Sama radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhimbaraga dutumbagire dutumbagire dutumbagire